Rero kugira abakozi babiri se byaje kugenda bite? Umwe ngo yansabye uruhushya ngo imba agiye gusura mukuru we, niko yambwiye, undi ararwaye. Protejeni nawe ari Urabyikorera. Protejeni ari kweditinga, nese si ibintu bisanzwe? Ubu uzabahemba miki? Njyewe ariko rero hari ikintu munsetsa, hari Asaga ari abantu babi. Oya, bureka gato. Nibabona yuko ukwezi bazamenye ko Ngiye kukubwira akantu. Hari ikintu cya mbere ntakora: umukozi wanjye ntiyarwara, niyo bamuca 100,000 kumuvura ngo nyishyure nzayamukate, gusa ubu umuntu icyo ni icya mbere. Ntabwo yansaba uruhushya ngo ndumwime, ngo nindumuha ngo mvuge ngo uwo munsi nzawumukata. Wapi, njyewe uruhushya ndaruguhaye, iyo urwaye ndakuvuza kandi ntabwo nyagukata. Icyambwira ahantu abasore bakura icyizere, wa musore we utagoye Imana, nimba ubona ugiye gutereta umukobwa ugerekeranya inzara, agafata urwara rw'akarugerekaho urundi, Ukabona ugiye gutereta umukobwa ufata umusatsi we akawugerekaho uwundi, ukabona ugiye gutereta umukobwa ufata ibitsike bye akabigerekaho ibindi, ufata ingoyi ze akazigerekaho izindi, urumva we kukugerekaho abandi basore bizamusaba amasegonda angahe? Ese azagukunda kuruta uko yikunda? Afite experience mu kugerekeranya ibintu. Rero natanakugerekeranya, niyo rwose ko nicyo kizaba aricyo kigutungura, hamwe n'uko uzi neza ko wagiye kumutereta ubizi ko afite inara rigeretse. Utamugoye, utamuvunnye, urumva nimba Imana yaramuremanye inzara akabyuka akabona ntabwo zimushimishije, wowe uzamushimisha ushingiye ku ki? Nimba Imana yamuremye yararebye akabona Imana agomba kumuha inzara zireshya gutya kandi yamuhaye zireshya gutya, ubwo wowe urumva agukunda kuruta uko akunda Imana, ko n'Imana yayirebye akabona yamuhaye ibidahagije akiyongeraho ibindi? Ni wowe ubwo uzamuha ibimeze bite? Natakugereka ahubwo uzaba ariho umugaye, naho kukugereka byo ntacyo, nta nubwo yabitekerezaho kabiri. Kugerekeranya abasore byaziye rimwe n'umwaduko wo kugerekeranya inzara. Urabona ababyeyi ba kera ntibagerekaga inzara, nta nubwo bagerekeranya abasore. Noneho rero uwazanye kugerekeranya inzara ni nawe wazanye kugerekeranya abasore. Byaziye mu mbese byaziye igihe kimwe. Niyo mpamvu ubona uyu munsi umumama w'uyu munsi cyangwa umukobwa w'uyu munsi abyara umwana, umwana akaba afite ba papa batanu, nk'uko byaziye umunsi umwe no kugerekeranya inzara. Abamama ba kera bagiraga umusatsi wa naturelle, ukabona biraryoshye, bakabona na byiza ko batazi imisatsi yitaye yari itaraza ngo batangire bamenye kwambara wig. Rero ishyano ryazanye kugerekeranya ibintu ni naryo ryazanye kugerekeranya abasore. Ahubwo mwa basore mwe mumenye ubwenge, muzamenye ko abakobwa bazabagerekeranya mu gihe batazaba bakigerekeranya biriya bintu byose mubona bagerekeranya. Ni inama nihitiraga.